Patrick Muyaya uyasanzwe ari umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagaragaje interest cyangwa se yavuze neza M23 amaze igihe agaragaza nk'umwanzi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse atanifuza kongera kuba yayivugaho. Ese ni urukundo akunda M23 cyangwa bwaba ari ubutumwa yahawe na Kisekedi kugira ngo hakomeze hakinwe ikarita ya politike n'ubundi Kisekedi yavumbuye umuvuno mushya wo gukomeza guhangana na M23. Ibi ngibi uraza kubisobanukirwa muri aya makuru. Hagati aho Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomeje kwikomwa, abatandukanye bakomeje kuvuga yuko ari ikibazo gikomeye ku butegetsi bwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ese ibi ngibi bihagaze gute? Aya makuru nayo tuyagufitiye muri iki gitondo. Hanyuma kandi andi makuru agezweho muri iki gitondo ku mirwano cyangwa se mu mirwano ikomeje kuba n'ubundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Anga tugufitiye update, amakuru aramutse ameze gute, ibi byose turazkuya tubigarukaho. Abatavuga n'umutegetsi bwa Kongo nabo bakomeje kwatsa umuriro kuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bihagaze gute? Reba hano munsi udukandire like, you kanze like ubemeje kuzahorana natwe, ariko anga no honyine wasanga amakuru y'ubusesenguzi utarumva handi kandi ukayabonana professionalisme cyangwa se uburyo asesenguyemo ukagenda usobanukirwa n'ibitandukanye. Nyaboneka uze kudutera inkunga ukande like, urabushimangiye yuko uzahorana natwe ibyiteka ryose. Reka dukubite tubangura amakuru yacu. Amakuru ahari kugeza aka kanya, Patrick Muyaya asanzwe ari umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi amemuta akaba n'umwanzi ukomeye cyane wa M23. Ku munsi w'ejo ubwo yari ari gusobanura ibijyanye na dialogue national cyangwa se iyo ikiganiro cy'abaturage bose ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyenda kubaho, yagaragaye avuga imyato M23. Bamwe baribaza ngo ese uku kuvuga neza M23 no kuvuga yuko izaba idahejwe mu biganiro ndetse no kugaragaza yuko ngo bakoze contribution nini yo guprotectinga abene gihugu, byaba bihuriye hehe no kureshyareshya iyi M23 ngo bazi no kwikorera ibintu bibi cyane? Ese iyi M23 yo ntabwo iri kubasha kureba ngo ibone imigambi yose ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na cyane yuko noneho uyu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yahisemo umuvuno mushya wo kutangira kwataka M23 ariko aciye mu buryo bw'amanyanga. Wakwibaza ngo ku ruhande rwa M23 babifata gute, cyangwa se iyi mvugo ya Patrick Muyaya na bossi we Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo byaba bisobanuye iki ku rugamba M23 ihanganyeho na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'imyitwarire iri buze kuranga abasirikare ku mpande zombi? Patrick Muyaya ni umuvugizi wa guverinoma, ibyo ngibyo abantu bose barabizi. Kuba ari umuvugizi wa guverinoma yagiye agaragara mu maoperasiyo atandukanye, haba ayo yakoreye mu gihugu ndetse n'ayo yakoreye hanze y'igihugu, agendereye kwereka isi yose yuko M23 ari itsinda ry'abagizi ba nabi barimo bagirira nabi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri iki gihe atangazaga ibi, nta na rimwe yigeze agaragaza yuko hari impact iri positive M23 iri kugira ku baturage b'abanyekongo, ahubwo we yakomeje kugenda agaragaza yuko iyi M23 ari ikibazo gikomeye cyane ndetse gishyigikiwe n'igihugu cy'igituranyi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'uyu Patrick Muyaya. Ubwo rero yabazwaga n'abanyamakuru bo kuri televiziyo y'igihugu nyuma yuko abepiskopi Gatolika ndetse n'abidini rigizwe ngo ni rya Kristo bo muri Kongo batangaje ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yemeye ibiganiro by'abanyagihugu yitwa dialogue national. Patrick Muyaya yaje kugaragaza yuko noneho M23 nabo ari abahungu n'abakobwa ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi mvugo ifite ikintu kinini isobanuye. Kuba Patrick Muyaya yatangaza yuko noneho M23 ihindutse abahungu n'abakobwa ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bitandukanye n'amastatement yagiye akorera muri za Belgique ndetse na Amerika hose, kubera ko aha hose yakomeza kugenda yitwaje igitabo cy'amapaje menshi
akagaragaza yuko iyi Alliance Fleuve Congo AFCM 23 ari umwanzi w'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ndetse akanagaragaza yuko nk'abanyekongo muri rusange badakunda cyangwa se badashaka no kumva iyi M23. Kuri iyi nshuro arimo aragaragaza ko noneho iyi M23 idahejwe mu biganiro, ariko akirengagiza yuko abo ku ruhande rwa M23 nabo ari abantu bakuru babasha kwanariza, ari abantu bafite abacurabwenge bazi neza icyo imvugo ya politike ibisobanuye. Mu kuvuga ibi ku ruhande rwa Patrick Muyaya arabivugira ko uyu bosi we Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nyuma yuko bagerageje amatempt atandukanye ku rugamba, ariko Alliance Fleuve Congo igakomeza kubatsinda no kubakubita inshuro, noneho uretse kubatsinda igakomeza no kwexposa cyangwa se kwereka amahanga amakosa ari gukorwa n'ubutegetsi bwa Tshisekedi. Amakuru avuga yuko Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yaje kujya inama nabo ku ruhande rwe, batangira gukora politike bise iy'ikinyoma. Uti kubera iki? Patrick Muyaya asanzwe yanga M23, yabitangaje inshuro nyinshi. Uyu munsi atangiye kubita abanyekongo ibintu yarwanyaga, ahubwo avuga ko ari abanyarwanda. Ukibaza ngo noneho uyu Patrick Muyaya ahinduwe n'iki? Habonetse iyihe challenge ije guhindura ibitekerezo bye bikaza kumwerekeza noneho kutangira kwita babandi yitaga abanzi ko ari abavandimwe be? Mu yandi magambo, bari kwibeshya ko ibikorwa bari gukora batabizi, kandi bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo burya uwububa abonwa n'uhagaze. M23 yagaragarije Leta Zunze Ubumwe za Amerika yuko Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ari gushuka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ugiye kwibaza ngo ese Tshisekedi ashuka Amerika gute? Tshisekedi nyuma yuko atakaje umujyi wa Goma, afata nk'umujyi wari ukomeye cyane unafite ikisobanuye ku burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, yatangiye gushaka ikintu cyose cyakorwa kugira ngo arebe uburyo yatsimbura aba bari bawufashe, na cyane ko yari yashoye ibyo afite byose kugira ngo uyu mujyi udafatwa, akazana abacanshuro b'abanyarumeniya, M23 ikabatsinda, agahereza UN cyangwa se MONUSCO ibishoboka byose ngo umujyi wa Goma urindwe, ariko ibi bikanga bikaba imfabusa. Nyuma yuko rero abonye bibaye imfabusa, umujyi ugafatwa, abacanshuro bakirukanwa, ndetse akaba exposed, isi yose ikamumenya, yatangiye kwiga umuvuno wo gukurura Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iki kibazo, ariko noneho ntabwo yayikuruye nk'uyibwira cyangwa se nk'uyitakira abeginga for favor cyangwa se ari gusaba yuko akundwa kazwa, ahubwo yagiye agaragaza ngo iyi Alliance Fleuve Congo yafashe Rubaya, kandi iyi Rubaya ni ikirombe cyinjiza cyangwa se gicukurwamo amabuye menshi y'agaciro mukeneye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. None nimureke dusinyane amasezerano, mbahereze amabuye yose y'agaciro y'ingenzi ari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, none nimara kuyabahereza muze kumfasha mu nkubitire iyi M23, mu mpereza abasirikare ba US Navy baze bahangane na M23. Amerika iri mu ntambara, koya ko Amerika ibintu byayo bibona mbere. Icyo gihe yari imitegura n'ubundi kujya kwataka muri Iran. Ntago Amerika yenda kujya kwataka muri Iran ngo nangize ifate n'abasirikare bazanire Congo, ibyo ntibyari gushoboka. Ikindi, cost of living cyangwa se uko abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika babaho, ntago babasha gusurvivinga muri Congo kuko ntago bigeze barwanira mu mashyamba. Ikintu cyakozwe rero, Amerika yagomba guhita ikora, yagomba gukoresha itegeko, kuko ubwo bashi bufite, iza gutegeka M23 yikura muri Uvira, irangije inayirukana ahantu hose, iraba musubira inyuma. Noneho nibwo yasaza gusinyaho ya masezerano ya Washington na Doha, amasezerano yasinywa, ibintu biratuza. Impamvu ndi kubwira ibi, ndi gusobanura uburyo iyi M23 yaje kwexposa iyi leta ya Congo. Nyuma yuko ibi ngibi bibaye, M23 ntago yigeze ijya kure ya Uvira.
yakomeje urugamba, yo yakomeje kugenda igaragaza ko main purpose ntabwo ari ugufata ibice, ahubwo ni uguhereza abaturage sekirite guverinoma ya Kongo itigeze ibaha. Amerika yo bitewe n'inyungu yari irimo itekereza ko izakura muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yabwiye M23 ngo ibyo kurinda abaturage mu bidukure mu matwi, ntabwo ibyo bintu tubikeneye. Haza kubaho imyigaragambyo Washington DC ndetse ibera na Nairobi, abanyamurenge bataka ati turapfuye turashize, nyabuneka nimutubabarire, ariko Amerika irabyirengagiza. Wakwibaza ngo byaje guhindurwa n'iki? Ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2026 nibwo M23 yagaragaje ibimenyetso by'amabuye y'agaciro y'ingenzi. Aba barwanyi ba M23 bagiye bafatana abasirikare b'abarundi na FARDC, ndetse inagaragaza yuko ayo mabuye yabaga avanywe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntagurishwe Amerika, ahubwo agaherezwa abanyamerika, agaherezwa abarusiya n'abashinwa. Noneho iki gihe nibwo M23 yahise kupa iyo trajectoire cyangwa se yahise kupa iyo communication. Ayo mabuye y'agaciro yose niyo yakongera gusohoka muri Kongo ngo yerekeze muri izo channel. Noneho abarusiya batangira kubura amabuye, ari nabwo bohereje Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wabo ngaze mu Burundi kubaza ngo ese amabuye y'agaciro yaturukaga ahangaha byarangiriye hehe. Kumbi M23 yabwiye Amerika ngo twebwe twakomeje kujya tubabwira yuko aba babeshya babaca inyuma mukanga kubyumva, ariko dore bihamya ngibi byose babishyira hanze. Nibwo rero Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yatangiye gutakariza icyizere imbere y'abanyamerika. Noneho uku gutakaza icyizere imbere y'abanyamerika, haza abasirikare boherejwe na Amerika cyangwa se baje kuri komande ya Amerika, baturutse muri Centrafrica n'abaturutse muri Nairobi muri Kenya, baza ku ruhande rwa M23 nko gucunga inyungu za leta zunze ubumwe za Amerika. Nabwo bwese bihurirana, minisitiri uhagarariye Amerika muri Loni aza kumvikana atangaza avuga yuko intego ya Amerika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ukurinda abaturage b'abasivili. Mu yandi magambo, bahise bahuza intego na M23. Ako kanya Kongo ihita ibona yuko igambaniwe, ndetse Felix Antoine Tshisekedi Chilombo nk'umupolitisiye ubimazemo igihe ko amaze imyaka 8 ayobora igihugu, ahita abona yuko cya gihugu cye noneho ibintu bigiye guhinduka ibibazo, ndetse itabona yuko na balkanization ishoboka. Nibwo rero haje kuba inama, biciye mu nama yagiriwe na perezida wa Congo Brazzaville, kongeraho Sebarundi, ndetse na perezida wa Angola wari waramwipakuruye, aramubwira ngo urabona yuko ya M23 warwanyaga ibonye ijambo ko witaga pale wawe, kora ibishoboka byose ukine politike byihutirwa, nutabikora kaza kukubaho. Aho niho hahereye bahita bemera ibiganiro byari bimaze imyaka 3 yose barabyanze. Ariko nubwo bimeze uko, M23 yavuze ko nta kintu na kimwe kizabahagarika guprotectinga abaturage bari mu matware yabo, ndetse banagaragaza yuko ibyo guverinoma ya Kongo byose yatangaza ntago babyitayeho. Ibi rero Patrick Muyaya akomeza kugenda yigaragazamo, anavuga yuko ari abavandimwe be abo muri M23, na M23 irabizi uwo bahanganye, iramuzi, bazi uko bakwiye kumufata, bazi nuko bakwiye kumutwara. Kuri inshuro rero ntabwo uri buze ngo ubwire M23 ngo wowe ngo Patrick Muyaya kuvuze neza ngo hindura ibitekerezo, no, abangaba basanzwe bamuzi. Mu yandi makuru rero ahari iyo ngingo turativuye huko, nuko ku ruhande rw'imirwano amakuru hari muri iki gitondo nta mirwano yageze yumvikana, ndetse bisa nkaho hariho ikintu cy'icyoba no gutuza, ariko imirwano iyo iracyariho, gusa impande zombi ziracyakomeza kugenda zigana. Ayo niyo makuru yaramutse kubyerekeye n'imirongo yose y'imbere ku rugamba. Ahubwo ayandi makuru tutagenda tutababwiyeho, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abanyapolitike bamwe
bakomeje kwikoma ubutegetsi bwa Tshisekedi, banavuga yuko ari ubwa mbere Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibayeho mu gitugu gikomeye cyane ndetse n'igihunga kuruta ikindi gihe cyose ibi byabayeho. Ibi ngibi bitangaje nyuma yuko Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomeje gusunika cyangwa se akomeje gupushinga ngo aze kureba yuko yongera kugaininga by fire by force icyizere cy'abaturage, noneho aze kwemererwa guhindura constitution, ashyiremo akantu kitwa ngo ubudahangarwa no gufata imyanzuro nka perezida ku byerekeye urugamba, noneho ngo ibi bizamufashe guhita hindura cyangwa se gufata ya myanzuro nk'uko abishaka, noneho avuga yuko yemerewe kongera kwiyamamariza kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi nibwo bitangaza uku abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe bo bagaragaza yuko badakeneye kumva ijambo na rimwe rifite aho rihuriye no guhindura constitution y'igihugu. Abangaba bagaragaza yuko kandi badakeneye kumva ikintu na kimwe cyaba cyerekerana ku kuba iyi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaza kuza kugira cyangwa se haza kuza kubaho ikintu cyo kwisanisha no kuvuga ngo M23 turashaka kwiyunga, noneho badusubize ibi bice bari baratwambuye, noneho abaturage muze kongera kunyemerera tugirane amasezerano mpindura constitution. Abatavuga n'umutegetsi bwa Tshisekedi bo ibyo ntago bashaka kubyumva. Noneho ikindi kintu gikomeza kujya kibikomeza nuko nubundi iyi Alliance Fleuve Congo AFC M23 yo yagaragaje ko ititaye na gato ku kintu icyo ari cyo cyose cyaza kuganisha ku kuba habaho guhindura constitution, kubera yuko igihe cyose iyi constitution yahinduka bo bavuga yuko bizaba bitandukanye n'igihugu bari basanzwe barimo, bigahita byerekeza hehe, bigahita byerekeza yuko ngo bitangaza nka leta yigenga. Ese Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ari bwemere kuriska igihugu, namara kukiriska atange Kivu Republic cyangwa se M23 ize kwemererwa kwigenga, cyangwa se hari bubeho gushaka izindi chantage ari bukoreshe, na cyane yuko imitwe yose yarari gukoresha yo kugaragaza ngo noneho ngo urumva ngo M23 ngo muri abavandimwe ngo twaganira ngo twagira gute, yamaze kubona yuko iyi mitwe ye yamaze kuvumburwa n'abacurabwenge ba Alliance Fleuve Congo, noneho kuri ubu akaba akomeje gukataza atekereza ikindi kintu cyo gukora. Hari amakuru avuga yuko uyu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngo yaba ashaka kwirukana Patrick Muyaya, noneho ngo uku gushaka kwirukana Patrick Muyaya ngo akaba ari byo biri gutuma uyu Patrick Muyaya ari guhimisha Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuvuga M23 neza. Ibi ngibi ngo Patrick Muyaya arabikoreshwa nuko yamaze kumenya yuko iyo uvuze M23 Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo araradasinziriye. Ese ibi byaba ari ukuri koko cyangwa se yaba ari agakino aba bombi bahuriyeho baziranyeho, ndetse no gutegura chantage no kwereka M23 ko noneho babaye abavandimwe b'abanyekongo, ibi bikaza kwerekeza M23 kumva yuko iri favored, noneho bikaza kwisunikira mu kuba habaho gutakaza imbaraga ku rugamba. Ibi ngibi nibyo komeza gutega amaso tukareba, ariko M23 yakomeje kugenda igaragaza yuko ari abantu bakuru banazi icyo bashaka ku rugamba. Ese bizarangira gute iby'uru rugamba? Ese aba basirikare b'abanya Central Africa ndetse n'abanyakenya bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baba bari gushaka iki, cyangwa se izi nyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari protectinga byaba biri gukorwa gute? Ibi ngibi tuzagenda tubigarukaho. Hanyuma hagati aho reka nkwibutse yuko aba banyekongo bo bakomeje kugenda babeshya abaturage, kubera ko ku munsi w'ejo umuyobozi cyangwa se guverineri wa Kivu y'Amajyepfo ku ruhande rwa guverinoma ya Kongo yabeshye abaturage yuko ngo yabonye abacanshuro b'abafaransa ngo bari ku ruhande rwa MLDP twirwaneho. Nyuma za kwivuguruza avuga yuko atari byo, ariko abantu benshi bavuga ngo kubera iki noneho ubutegetsi bwa Kongo bushaka guprioritiza cyangwa se bushaka gushyira imbere ibinyoma kuruta uko bwashyira imbere politike y'ukuri. Ese niki kintu kiri kuba muri Kongo kuri kote politike cyahinduye cyangwa se cyajagaraje imitekerereze y'aba bayobozi? Ibi byose nyaboneka ugumane natwe uzagenda ubisobanukirwa, umenye uko iyi politike yo muri Kongo iri gukinwa naho agapira kari kwerekeza. Ese intambara bizarangira gute? Amaherezo azaba yahe? Nyaboneka
uze kureba hano munsi handitse ijambo sabone cyangwa subscribe ukandeho, ariko wari buze n'akazogera ugakande, urabemesha kuzahorana natwe by'iteka ryose, ariko no gusangira natwe ijambo ukandika igitekerezo cyawe. Ahangaha ho uba utweretse yuko uzahorana natwe, ndetse ubunashimangiye yuko uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahema gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, turabifuriza ko mwahaha ariko kandi mukaronka. Nimugire amahoro, turabakunda cyane.